bambona ari ibintu byo gutubuze kuri ngewe azabanza zuru wapfuye tumenye ko afite imbaraga izo mbaraga z'Imana aho nk'abayobozi nako babana bireba buriya birabi ntago birimo gutubuze bukabije sarongo jewe ntakinda akora ntakora ehe sarongo bira byo guhamagara inzuki urumvisha ubimubazaho je mpamagara inzuki zize ku hoteli y'inyenyeri 5 bagazeho wowe mfata inzuki nzishira kuri moto wowe ni ikihene uri kureba nikinkoko uri kureba uzana yimubwira uti ibintu ukora biraciriritse cyane biri hasi y'ibyasarango ntuzonye no kuvuga na rimwe no gufungura imishumi y'inkweto za sarango imodoka iramarira iki ehe ngewe nta modoka ngo watubura amafaranga gute ukabura ni modoka ugendamo uragenda inkweto yarahengamye ufite iyi impano nta ni modoka waguze muri ya mpano ngo ibanze ikize wowe iyi impano ufite hanyuma ujye gukiza abandi ari naho numvise wa umupasta Claude ayumvishije akawodi yavanye anyita umusazi ahubwo wararwaye azaze muvure sarongo nzamukoreye igitangaza sarongo yambura imyenda mu musazi agende gutya mu muhanda urabona bombe ikintu barimo gusana gusana baterana amagambo na ni bya bihanga bibiri nyine utateka mu nko nimwe urumva kuko bose bahanganiye nyine izo mbaraga giye niko mbibona urumva umwe ashaka kuvuga ngo ni ngiye urenze undi ngo ni ngiye urenze urumva ko badashobora kumvikana habe namba ntago bakumvikana gusa nyine nge bose ntago mbemera nabatubuze nge mba mbona birabina ruhujura kabisa ujura gunababaje cyane aho uvuga ni byiza kugira ikintu gishyashya mu muziki wacu cyaza urumva ndatukagira umwihariko wacu byakabaye byiza ko aho kugira ngo bayihanganye bakabafatanya urumva kugira ngo bayinonosore neza n'icyaburaga bacyongeremo ariko nanone ku rundi ruhande cyana gishashya cyane mbibonamo kuko afro irasanzwe na gakondo irasanzwe Yes kubarimo gukurikirana Big Town TV mumeze gutenda cheka ko mumeze neza cyane my name is Back T iyi ni Big Town TV tukaba turi kumwe kakanye cyo gusaba no gukanda subscribe maze ukagumana natwe gahunda zikagenda neza cyane hari ibintu byinshi birimo kuvugwa hano mu Rwanda biri kugenda bitrending like every day so ibi bintu byose bituma muri showbiz ya Rwanda ibintu bishuha cyane tukabyinjiramo tukamenya bese bimeze gute ariko hagatangaho hari saga ya Salongo hamwe na impano y'Imana abangaba bamaze iminsi barimo kwatakana umwe akavuga ngo ararenze kuwundi mugenzi we akavuga ngo nta kigenda umwe n'umupfumu undi akora magician so ababangaba bose inyuma yuko bamaze guterana amagambo menshi cyane tukaba turi kumwe n'umujyamano arashaka kudushyira muri gahunda atubwire neza ibi bintu bihagaze gute ababona gute n'icyo ashaka kutubwira kandi muri ibi byose n'ibindi byinshi bitandukanye ni hano kuri Big Town TV reka tubanze tumuhe ikaze adusuhuze atwibwire maze gahunda zacu zikomeze neza cyane welcome to Big Town TV murakoze cyane Back T yes watwibwira amazina ehe amazina ni Bazo yes sorry Bazo microphone ifatirano tu wishize gutya yitse gufunga face gutya hano tu bisanzwe hano just hano gutya gutyo tu simple like that tujye okay watwibwira amazina nk'ibisanzwe ni Bazo yes Bazo ni umuntu ki yasanzwe akora iki Bazo mu busanzwe no muntu usanzwe wowe ubuzima busanzwe nk'abandi bose ya nta byinshi nta birenze sawa so Bazo icyo nkuziho ni umuhanzi usanzwe uririmba yego by'ubuhanzi bwawe tuzaza kubigarukaho mu kanya gato ariko hari ibindi Maze tuzaza gusobanura cyane natwe uko ubyumva uko ubibona n'icyo ushaka kubabwira bari bagabo. Murakoze Bakti. Kandi ishimye kuba mwanyakiriye hano kuri mikoro za kuri kamera ya Big Town TV. Murakoze cyane ndabashimiye. Icyo navuga kuri bari abagabo bombi babiri nsabwe nkurikirana ibiganiro byabo. Ariko giyewe bira bintu bakora kabisa sinzi ukuntu abivuga ariko giyewe mbona ntabyemera pe simbyemera mba mbona ari ibintu byo gutubuze kuri ngewe ubutubuzi ari ni amaco yinda urebye ni amaco yinda ni ukugira ngo
navuga ngo bahemuke baramuke niko nabivuga kuko nge ntago nemera ko nkuri uvuga ngo ni impano y'Imana yambona tubura ngo amafaranga agaturira abana amafaranga gusa ngiye ibyo ngiye nago byemera kubera ko imbaraga z'Imana ntago zitugura amafaranga imbaraga z'Imana turazizi tuziko imbaraga z'Imana zazuye Lazaro amazi iminsi ngahe mumva sibyo azabanza zuru wapfuye tumenye ko afite imbaraga izo mbaraga z'Imana ibyo ngibyo byo kuza yirwa beshya abantu ngo tubura ngo dufaranga anga amadolari ngo ibiki nge nago mbyemera pe ahubwo si ako icyo ni igitekerezo cyanjye ushaka gusanga hari ababyemera sibyo buri muntu remere kugendera mu bitekerezo bye yeah. Niyo mpamvu uyu munsi watubwiye ngo inyuma yo kubona bino bintu hari ikintu ushaka kutubwira kabisa so nta kibazo ntabwo wemerana n'ubutubuzi bw'amafaranga ntabwo nge mbyemera kabisa ahubwo buriya sinzi n'impamvu se buriya aho nk'abayobozi ntabwo babana bireba buriya bira bintu ntabwo birimo ubutubuzi bukabije burani hose bo bakabaye baza kureba biriya bintu bakabicekinga ko bishobora kuzamo uburyo bwo kubangamira abaturage bashobora kwibwira ko biriya bintu binakora nge rero ku giti cyanjye giyewe nkanjye nge ntabwo mbyemera pe ntabwo mbyemera tuzi ikintu temera hariya n'iki kuko umujyama iyo yakoze gutya kubu ukabona amafaranga kandi ukayapima neza ugasanga ariya nyayo ikintu temera hariya n'iki ikintu ntemera cyane kuko aba yafite izo mbaraga zo gutubura amafaranga akorera abantu amafaranga hari ne kuvuga gutubura akorera abantu atubura amafaranga ntabwo byari ngombwa kwaza kuri kamera ngo yirwe yiyereka isi ngo atubura amafaranga kuko hano hanze hari abantu benshi bababaye urumva bakeneye ayo mafaranga sibyo kandi baba batanakeneye kuza hano kuri kamera ngo bagaragare kubera ko ngo bashaka amafaranga yakaba yagenda akabashaka urumva akabafasha muri ibyo bibazo kandi abantu bafite ibindi bibazo bikomeye bitari no kuvuga ngo ni amafaranga urumva ibyo byonyine nabanza ashaka ayo mafaranga niba nayakora sinzi niba no kuyakora nari no kuyatubura simbizi urumva ajye namara kuyatubura no kuyatubura agenda ashaka abababaye anabagaburire hari abantu badakeneye cyane amafaranga mbere na mbere bakeneye icyo kubanza gushyira hehe munda urabyumva yagura imifuka y'umuceri yagura kawunga n'amavuta n'icyo akayishyira abantu bakarya bakanywa bakishima urumva amafaranga akaza nyuma kuko amafaranga nayo cyane agufasha mbere y'ibindi byose ngewe niyo mpamvu nkubwira ngo ntabwo mbyemera imbaraga z'Imana ntabwo zikora kuriya uyu muntu ukora bigiye uramubwira iki tuvuge uyu mpano y'Imana mpano y'Imana ahubwo nareke kwita impano y'Imana oya nareke kwita impano y'Imana mpano y'Imana aho ashaka irindi zina wenda avuge ngo ni impano ya Satani hagati yewe impano ya Satani urumva kuko tujye tubyumva ko hari imbaraga za Satani ngo zitanga ibintu by'ubutunzi n'iki ibyo dushobora kubyemera kuko nazo n'izindi imbaraga ziri ku ruhande urumva kuko hari imbaraga ebyiri sibyo hari imbaraga z'Imana akaba n'imbaraga za Satani rero ziriya bakoresha ntabwo ari z'Imana benshi bavuga atari z'Imana oya ntabwo ari z'Imana ziriya kabisa se bakiti nawe koko urabyemera kubaza njye n'umunyamakuru ndabaza kugira ngo aba bantu barimo kureba ubu ngubu basobanukirwa yego iya uri kuvuga ko ziriya mbaraga ntabwo ari z'Imana ni za Satani so kubera iki ari za Satani impamvu ngiye navuga ko ari za Satani atari z'Imana sibyo imbaraga z'Imana ntabwo zikora kuriya imbaraga z'Imana ziza muri ziza nyine gake gake ntabwo Imana ishobora kwandura amafaranga kubera ko ngo iguriza amafaranga kubera ko ngo ufite ibibazo oya ntabwo Imana mu bibazo ufite ireba ngo isange ko ikibazo keneye cyangwa se ikibazo ufite ari amafaranga oya kuko haba hari ibindi bibazo umuntu afite mbere na mbere Imana ibanza kugenda ikemura ikagukemurira buhoro buhoro ikagenda kuzamura mu ntera ariko ntabwo Imana ishobora kumanura igikapu cy'amafaranga ngo iguhe amafaranga Imana ntabwo itanga amafaranga se twumva akakomoka n'ubundi hari abajya bayita ngo ni amazirantoki ngo yaba umugabo wita Satani urumva rero urumva ntabwo Imana ishobora gufata ibyo bintu bya Satani ngo abe ari byo iherezo umuntu ikiremwa cyabo yiremeye kunda si ubyumva wowe ntabwo rero zirangiye nemera ko ari imbaraga z'Imana ahubwo azashaka uburyo azita bitari iby'Imana niba ari no mu mashisiye kuko ibyo byose nta na kimwe nemere
Okay. Yeah. Hagati ngaho reka tumbe gatoya kwanza kuno bakomeje gushotorana bano bagabo bazoze kutubwira no kuri side ya Sanongo. Sanongo na Mpano Imana. Sarongo yewe ntakindakora ntakora. Sarongo bira byo guhamagara inzuki urumvisha ubimubazaho. Je mpamagara inzuki zize ku hotel. Yinyenyere 5 bagazeho. Wowe mfata inzuki nzishira kuri moto. Wowe ni kihene? Ni kihene uri kureba? Ni kigoko uri kureba? Uzana yimubwira uti ibintu ukora biraciriritse cyane biri hasi ibya Sarongo. Ntuzonye no kuvuga na rimwe no gufungura imishumi imwe tuzasanuka. Imodoka iramarira iki? Ngewe nta modoka ashaka. Ngo watubura amafaranga gute ukabura n'imodoka ugendamo? Uragenda inkweto yarahengamye ufite iyihe mpano? Nta n'imodoka waguze muri ya mpano ngo ibanze ikize wowe. Iyi mpano ufite. Hanyuma ujye gukiza abandi. Ari naho numvise wa umupasta Claude ayubishije akawodi yavanye anyita umusazi. Ahubwo wararwaye azaze muvure. Sarongo nzamukoreye igitangaza. Sarongo yambura imyenda mu musazi agende gutya mu muhanda. Gusa iyo mpano y'Imana afite yagombye kubanza igafasha we. Mbere yuko ifasha abandi. Kuko ntushobora kumwe ngo watubuye amafaranga uzanye utudolari dutatu tune. Ahubwo tuzana hari umufuku umene hari yatureye ko amadolari kuko yatubutse. Hanyuma dufate na leta tuyibwiye tuti hano hari impano y'Imana yafasha n'igihugu ikunganira banka yacu kuri side ya Sarongo rero pesade icyo navuga kuri Sarongo urabona bombe ikintu barimo gusana n'abaterana amagambo na ni bya bihanga bibiri nyine utateka mu nko nimwe urumva kuko bose bahanganiye nyine izo mbaraga giye niko mbibona urumva umwe ashaka kuvuga ngo ni ngiye urenze undi ngo ni ngiye urenze urumva ko badashobora kumvikana habe namba ntago bakumvikana gusa nyine nge bose nago mbemera ko nka Sarongo cyakore nge numva ngo abavuzi bagakondo babaho ariko abavuzi bagakondo kuno bakora ngewe nzi bakora ntabashaka imiti y'ibyatsi bakavuguta bagashyira mu sekuru bagasekura bagakuramo umuti bagahereza umuntu akanywaka yarwaye indwara gakira ariko ngewe biriya mbona byo gutunga inkona niba ari ihene ngo igapfa ibintu ngo byo kugenda hejuru y'amazi bira bintu byakozwe no muntu umwe wenyine ko si no muntu numva ngo ni umwana w'Imana kuko nabyo simbyemera ngiyewe ndi umuyisilamu nemera ko isari intumwa y'Imana uwo Yesu ni wagenza hejuru y'amazi kuko nari ufite imbaraga z'ubumana yari ufite imbaraga z'Imana nyine rumva bira rero impamvu ntabyemera cyane ngiyi nazarongo nigeze kubona ka video ke k'umwana ngo bari bari byikari urabyumva ajyayo ngo agiye kumubaza ukuntu bagarura igare ryiwe sibyo amuca amafaranga urabyumva neza wumve ko ibintu ari ubutubuzi amaze kumuca amafaranga umuhungu arayishyura ko video uzasubire muzakarebe nawe sinzi iri gutarakabonye amaye amafaranga aramubwira ati giye utegereze igare ryawe baraza kuriza sibyo umuhungu aragenda aricara ukwezi kwa mbere igare arariheba agarutse kumubaza ati se ko naguhaye amafaranga igare ryanjye ririhehe ko ntaribonye ikintu yakoze urakize yamutunze yankoniye aramugagaza niba taranamwisha nabwo mbizi sibyo none se ndizera ko kuva waba ntabwo ambira ngo ntabwo urarwara ugiye kwa muganga kwivuza muganga akaguha imiti sibyo ukayinkuka ngo gukira usubiye kumubwira uti muganga rero imiti wampaye ntabwo yamvuye icyo yakora no gufata inkona akagukubita ngo arimo araguhana ngo icyo garutse kwivuza cyangwa agomba kugupima kongera akaguhindurira undi muti urumva watuma indwara yawe ikire sibyo rero bariya bagabo n'abatubuzi nge mba mbona birabintu ari ubujura kabisa ubujura ngo nababaje cyane ahubwo kuko ngiye rero narabivugaho rwose pe numva nanababaye kandi bigakorwa bikanareberwa abantu bahari bakuru bafite ubwenge n'abandi bafite ukuntu bari hejuru babireba ariko bigaceceka sibyo bagakomeza bakiba abantu nge birambyita kwiba nge niko mbivuga urumva kuko sha birabintu si umuntu abivuga iki kuko ubundi nta nubwo gena nako nabivugaho nuko byambabaje bavuga ni nangire kamve yo base ngira ikintu mvuga urumva ko birabintu bikora ku bantu benshi kuko abantu ntabwo twemera kimwe hari umuntu ubibona akabyizere urabyumva kandi hanze hano abantu bafite ibibazo byinshi urumva kandi bamwe banaburiye n'ibisubizo urabyumva none n'ikimenyimenyi ntabwo ushobora kugenda ngo gukorere wenda niba nakora n'ibyo bitangaza cyangwa se wenda niba afite n'izo mbaraga ngo gukorere ku buntu aguca amafaranga kandi yamara kuguca amafaranga nta resi ibihari
na fakture sibyo we araguca amafaranga akaza gukora ibyo gukora ngo arakubeshya ngo arimo arakora iyo miti yiwe n'ubyo bintu byo gupfuma n'ubukonikoni ngiye ntemera urumva kuko ngiye senga Imana imwe urumva ubwo nibwo yamuhaye arayariye wowe n'ugenda indwara yawe ntikire wazaba yaramaze kumira abana be barye bagende biyige wowe bawe bajye kuragira ihene se n'ubyumva araragira ihene da kandi abe biyiga so sarongo nawe uramubwira iki sarongo numugabo mukuru nabonye ari umugabo mukuru iyo navuga rwose atanga inama ajya inama wumva ari umugabo rwose pe ufite ubwenge afite n'ubwenge ndanabyemera sibyo nge ndabona yashaka ibindi bintu yakora akareka gutuburira abantu uko niko kuri nge namugiye inama akareka gutuburira abantu akagana isengero akajya no gusenga Imana ikamufasha akava mu muri ibyo bintu by'ubuyobe no tuburura umuntu ukuze ntago ari byiza yaho noneho aba ngaba bagabo babiri kugira ngo baterane aya magambo umwe avuge gutya undi yemere avuge ngo uriya ni gutya na gutya na gutya wowe ubibona gute uko mbibona njyewe nyine nabigusobanuriye mbabarire mbivuge muri kinyarwanda mbanza nisegure ku bantu bavuga ko umuntu yazira undi sibyo nuko uvuga ngo bose nyine nta batubuzi nta bajura n'abakwiba abantu iyo abonye umwe urumva arimo wenda azamuka ariko narimo kumurengaho mu ntera yo kwiba abantu mwagira mugenzi w'ishyari none se ubwo ntubyumva ahubwo nge nabagiye inama wenda yo kujya yo gufatanya bagafatanya bagahuza imbaraga bakugira ngo bibe neza urumva kuko nibadafatanya umwe azasabye mugenzi we undi asabye mugenzi we birangire bose abantu wenda kukwereka abantu barareba bakanumva bagasesengura bakitegereza ushobora kugira gutya akareba akavuga ati aba bantu kuki bose bapingana ubundi waba mbihoreye iki kibazo cyanjye nkakimenyera n'ubundi ko nyimaranye iminsi akabanza akabarebera hirya yicecekeye urumva rero nagarukwa ariko nabagiye inama y'uko bakwihangana basi aho bakagarukiriza aho ngaho okay sawa izo ngi ibyo ni ibitekerezo bya Bazo akaba yavuze kuri abagabo babiri hagati ya Salongo na Mano Imana na abagabo bose barimo gutrendinga ariko barimo kugenda banashotorana niyo mpamvu Bazo yageze icyo avuga urakoze cyane so tunakomeza Bazo ni umuhanzi araririmba afite music ye reka abanze atubwire kwanza kubijyanye n'ubuhanzi bwe na music n'ibindi byinshi bitandukanye ikigano cyo cyakomeza ni byinshi biri bumenyere hano kuri Kamaraza Big Town TV cy'ugomba gukora no gukanda subscribe ukaguma hangaho maze tukajyana kugeza ku musozo Bazo tubwire kuri music yawe na background gatoya kuri music yawe kuko abantu benshi ndabizi ko nago barakumenye neza ariko uri umuhanzi usanzwe uririmba ufite indirimbo nyinshi ziri no kuri platforms zitandukanye ariko abantu bashaka kumenya Bazo ni umuhanzi akora gute ubuhanzi bwe mukwano gwange kwagala kufa okukuleka guba musango jagala ne nkutwala ye wafe bakulabe ko mukobwa mwiza bareke abo bagushuka bashaka kunkotoza ibyo bavuga byose ko bimeze reka ngufate ngutware tujye kukirwa cye gahunda mfite no kukwiharira nk'abakwibagiza pretty woman mahani mavanila prizimbanira na watu banira ndi tayari uru rukundo ni finali je ndi tayari uru rukundo ni finali erega disuri keza uruti zahabu ni feza uri hogoza mubeza nuri ranza guhoza ya nukufuga ngo je nubundi abantu bave kuri bariya kuri biriya baze bumve music nyine yange nkora kuko biriya bintu ntabwo wabyizera jyewe ndi umuhanzi mfite indirimbo ziri kuri YouTube channel yange abantu banyarukire bakajya kureba ni Bazo Bashir okay indirimbo nshyashya yitwa gute iyo ngiyo cyangwa naguheruka iyo ndirimbo niyo nshyashya niyo nshyashya
So channel itwa Bazo Basil. Itwa Bazo Bashir. Bashir. Yeah. Bazo like B A double Z double Z O. O. Bazo Bashir. Yes. Bashir ni Bashir, B. Bashir ni mu Kinyarwanda. Bashir mu Kinyarwanda. Okay. Yeah. Okay, thank you so much. So, tuwaza no kuipi ningari ya hasi, ichano yawe kugira ngo abantu bashaka kureba indirimbo zawe, bazi no kunyarukirayo bakurikirane na gahunda zawe maze gahunda zigende neza. Bajyeho bareba music nzima bave mu batuhuze. Ije nako batuhuye ndabakubita music kandi. Bareke ibintu byo gutuhuze bagende barebe music urumva? Ibana bumve ubutumwa burimo urumva bumve vibe ariko hariya bumva ikintu biba bimeze bagize namahirwe uyu munsi nahuye n'umproducer wa Danje cyo gukora ibindi bintu birenze ibana bitege kabisa ibintu bimeze neza kabisa fresh Okay, nice kabisa. So industry ya music mu Rwanda urimo kwibona gute kuko abantu benshi bakunze kumbwira ngo irakomeye irakaze nago byoroshye kugira ngo winjiremo ikoremo Eva nugomba kuba ufite imbaraga zidasanzwe wowe niki watubwira abese hano so busy hagaze neza binameze neza cyane ndetse ndumva kwinjiramo nyine ntabwo byoroshye mani kwinjiramo ni restaurant ya Danje ntabwo byoroshye bisaba guhangana mu guhangana ni kibuga iyo kinjiramo nyine utakizi urumva yabikaza kugira ngo ubone upfumurira urumva ukubonye wese akubona umeze muri no rugandi ukubonye wese uri mushyashya ukiza urabona nyina ko akubona nk'agakoko gakeneye kuriho gato ahita kubona nk'agakoko gakeneye kuba kari mu isafuriya agakaranga akaza gukarya imisosi ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye ariko nyine n'urukundo rwayo no kwihangana ukihambira uraza nawe ukagerageza amahirwe tu kuko Imana ibana n'uwo ngo nyine ukomeza kwihangana akarwana kandi abagera ku nsinzi iyo abandi n'ubundi nyine batava kwizima niko bimeze okay so uzayishobora industry kuko irimo amazina akomeye irimo abantu benshi kandi nawe wasanga ari bya bindi wavuze ngo bagufata nk'agakoko kari mu isafuriya nzayibasha ari nanayibasha urumva ina nayibasha abandi zajya gukora ibindi buse abantu bakora music yonyine abantu basanzwe babaho mu bundi buzima butari music iramutse naniye ntajya no gukora ibindi abantu baracuruza abantu barahinga abantu bakora indi mirimo yose itandukanye barabaza barasudira urumva iramutse byanze bakora n'indi mirimo ntabwo ari ngombwa uvuge ngo ikintu cyanze ngo ukomeze ukihambireho gusa iyo ukigerageje kikanga burya ugomba kugerageza ukananirwa ariko ntabwo wananirwa utagerageje yeah rero ubugomba kugerageza ureka kunanira gutaragerageza okay umuntu akubajije ngo ese abahanzi ba mbere babiri bo mu Rwanda ba mbere bakomeye mu Rwanda bavuga nde nande bakomeye ni benshi nje na gusabye babiri bonyine wa mbere n'uwa kabiri twese turabizi abavugwa hano babiri aba babiri baje bavuga ubundi ni batatu ni Bruce Melody ni The Ben ni Medi bunyine ndo bahanze banini dafite okay ariko nabandi bahanze barahari banini kandi bakomeye yeah sasa muri abo ngaba batatu wavuze ndashaka kume umwanya wa mbere ninde uri bufate wa kabiri ninde wa gatatu ninde bitewe n'ibitekerezo byawe cyangwa ukuntu ubibona n'ukuntu ubyumva cyambere bose ndabakunda kose nabahanze beza nkunda pe kubagereranya n'abwo binoroshye kuko nabagabo bafite ibikorwa byo bo ubwabo ibikorwa byabo biri bifitira kubagereranya rero biragoye njye ntabwo nabagereranye ubwo nabagabo dakwiye kugereranywa pe kuko ndabemera ndabubaha ukurikije ibikorwa bakoze ubona ngiye kabisa mita nerisa okay yes tunakomeza hari injana zitandukanye hano mu Rwanda ariko hari injana abantu bakomeje guterana amagambo umwe yavuga ngo ni yanje ni nje wayitangije ni nje wayizanye mu Rwanda sinzi ibiki n'ibiki n'ibiki bayihaye n'izina ngo yitwa Afrogaco ibi ngibi hari ikintu biziho ntabwo nabikurikiranye cyane ariko narabyumvise ikibazo gihari nuko barimo kuyihanganira aho kugira ngo wenda
bayishyire ku mugaragaro bafatanye urumva bayishyire hanze nyina abantu abahanzi batangire bayikoreremo n'aba producer bose bayibone batangire bayikoreremo yumva barayihanganira hari uriya mu ramuhungu ni ele numvise hamwe na nopja sibyo niho bayihanganiye cyane ariko ngiyewe hagatonga icyo navuga ni byiza kugira ikintu gishyashya mu muziki wacu cyaza urumva ndatukagira umwihariko wacu byakabaye byiza ko aho kugira ngo bayihanganiye bakaba bafatanya urumva kugira ngo bayinonosore neza n'icyaburaga bacyongeremo ariko nanone ku rundi ruhande njye nta gishyashya cyane mbibonamo kuko afro irasanzwe na gakondo irasanzwe ahubwo wenda afite ukuntu babihuje no kongeramo n'utundi tuntu twabo ibyo nabyo ni byiza kubera ko nta wundi wabitekereje ahubwo nibo njye navuga ngo nibo kuko ntabwo nze ngo ninde wayizanye nabyo ni byiza no kuba umuntu yarabitekereje ko ati nakora injyana ikitwa afro kuko ni byiza urumva ariko ikibazo gihari ni uko iyo njyana nyine barimo kuyihanganira nicyo kibazo gikomeye ariko igihe kintu nabivugaho nk'ubu ere avuga ko amaze imyaka ine navuga ngo ahimbye iyo njyana imyaka ine kandi ibyo bintu abivuze nyuma y'uko avuye muri country records sibyo akaba ari muri 155 am sibyo kandi turabizi ko hariya kwa Nopuje hamaze igihe kitari munsi y'imyaka ibiri urabyumva bivuze ngo iyo proje yatangiriye hehe muri country sibyo birashoboka ko nk'ubu ngubu nawe bakiti urumva ufite studio urumva ushobora kugira igitekerezo urumva kugira n'ibitekerezo byanjye umuntu urumva ushobora kugira igitekerezo ukaza ukagira producer wawe producer wawe niwe uba wicaye hariya ku mashini aba ari kuri piano wowe noneho agakora igitekerezo we wamuhaye si bishoboka birashoboka cyane noneho nyuma y'uko wenda mumaze gutandukana akakiyitirira birashoboka nanone ikindi birashoboka ko na element nawe yaba yaratangiye proje yiwe koko akayitangira ariko ari kwa boss wende Nopuje sibyo hanyuma yamara kugenda barabukura ko batumvikanye Nopuje nawe akavuga ati iki gitekerezo cyakorewe hano kigomba kuba icyanjye sibyo kugira ngo urimo urabyumva aho ngaho nakuvuga ngo ibi bintu bibiri ababurana babiri umwe bayigiza nkane bo bombi babiri barabizi ngira igitekerezo kuko twebwe tuzahora mu rujijo ntabwo dushobora kubimenya kandi buri muntu wese arahangana kugira ngo injyana ayitirirwe sibyo navuga ngo ikintu mbona aha element aracyari muto urumva hari impinduka nyinshi yazanye hano mu muziki wo mu Rwanda hano utabyemera yaba nyine ari intemera sibyo yaba ari umwemera gake ubona yahinduye ibintu byinshi sibyo kandi aracyari muto akeneye gukora n'ibindi byinshi urumva nubwo ngo nyine akeneye kugira ngo izina rye rikomeze rivugwe akomeze nyine azamuke murabyumva kugira ngo rero azarekura avuge ngo Nopuje natware ntabwo bizakunda kuko uriya mwana nawe ni indwanyi zakomeza nyine akora iki arwane urumva njye ndumva najya nk'inama kora nka Nopuje ni umuntu mukuru sibyo nawe nabanza arebere imiti ni umwana akeneye iterambere akeneye gukomeza nyine agakora ibindi bintu birenze sibyo wenderega nta mubyeyi urumva urwandira n'umwana irindazi bakiti ntubizi umubyeyi hari ubwo arwandira n'umwana irindazi umwana yari irindazi umuha irindazi nka Nopuje aho umuntu w'umugabo nyine ukuze ufite ibintu birenze wafashije n'uriya mwana akamuzana akamugira uwundi muntu akwiye guhe bakavuga ati uyu mwana n'ubundi azakora n'ibindi birenze bitari ibi urumva akamurekera iriya njyana we nagiye mbifata nkanjye w'umubyeyi urumva umwana yasabye irindazi muhirindazi sasa ahangaho ikintu nakubaza ni kimwe gusa nawe murekera we yazayimarisha iki uriya nawe nawe gumana bizamumarira iki ni ukuvuga ngo iriya njyana ntabwo ari ukuvuga ngo
hari wavumbuye irindi nota ryiyongera mu muziki wenda ngo yararezanye rishyiraho ubundi ni bisanzwe niza Afrobeat bakora ntagaribo bazivumbuye umuretse siyongera akayitirirwa ko bitazakubuza kuyikoresha cyangwa gutwara iki ahubwo ngaho niwe kibazo uri ayigumanye uri nawe akayijyana cyangwa uko ariko kose byagenda gute ninjana nyine buri muntu ninjana ubwo basi batarimo gupfa ubusa batarwandura ubusa nyine cyo mvuga ngiye ngiki nuko nagusobanuriye ko yuri umubyeyi ugahereza umwana irindazi urumva uzi ko garuka nyuma kamwe gutari ko wampaye kujya irindazi akanga akayita arihisha kandi ari wamuhaye ariko ntabwo urwana nawe ngo umwaka irya irindazi ku ngufu umwana umurekera irindazi ahubwo neje ukamuhirinde sibyo kubera ko nyine ndi yashaka yavuga nyine hariho ukuba kwitwa mukuru ugatanga inda yabukuru ukavuga uti wa mwana we rero ndaguhariye kuko gihe mfite n'ibindi birenze ngo mare gukora ibindi birenze abana guhangana n'abana mu bitekerezo byanjye hagati yabo nta muntu n'umwe wigeze uzane iyo njyana byakozwe kuva kera kuvanga style za Afrobeat ni bisanzwe so sinzi nimba ari ibintu byiza guterana amagambo undi ngo niyanje undi niyanje ni njye wayitangije muhitangire basi gumane genda uyandikishe yariyo maze tubuze ubuze n'abandi kuyikoresha maze birashoboka ntabwo byakunda n'urese Afrobeat yindi isanzwe ayikora ariwe wayivumba n'ubundi narabonye nk'ubu ngo for example nko mu kiragi gihugu cya Tanzania ziriya njyana z'amapiano barazibye none from South Africa zabaye nk'izabo kuko hit songs zose ziva muri Tanzania ni amapiano nabo se aba South Africa bazavuge ngo mwaratwibye ngo reka yuzikisegira umupaka nta mupaka umupaka igihe so iyi ntambara ya Afro gakosi you whatever ngende kumva ntago ari ngombwa ntago ari ngombwa cyane ariko nyine impamvu navugaga ngiyi nkano puja arekera umwana irindazi irinda yafate nyine sese yamurekera iki yatwara iki avuga ati oya ninjana nyine nibicyurangisho kandi azaza umuririmbyi tuvuge Christopher aze aririmbe yo gusaba yo beat ya Afro agiye kundi mu producer utandukanye na ari uyu mukore mukorere aze nundi none wa undi urimo kwirwanira ngo Afro ko niyanje azaguma niki cyangwa zatwara iki kwirwanira se no kuvuga ngo kukuvugwa kwitirirwa ko ari we wavumbwa ari we watangiye we nyirubwita ari we wahanze ni kuvuga ngo nyine navuga ngo icyo cyubahiro nicyo baba bashaka nicyo barwanira sha ibyubahiro noneho bigiye kwica abantu nyata so far na kibazo ariko music nyarwanda urimo kwibona gute rimo gutera imbere mu rwego rushimishije cyangwa birangaho cyangwa wowe ukuntu ubibona tutoshaka ideas zawe music nyarwanda imera tera imbere ndetse cyane ntabwo nibaye imigihe kinini kuko nkurikije igihe twagiye twumvira imiziki nyarwanda biragenda bizana harazamo impinduka abaproducer babaye benshi production yabaye nziza urumva abahanzi bariyongereye babaye benshi kandi bakora ibintu bya danje urumva banabyize cyane byiza kabisa music igize ku rwego rwiza Okay fresh sana reka Museveni nawe ndabona hano arimo kunyereka ko ashaka kubaza ikibazo reka muhe ikibazo utubazo tubiri twonyine kuko Museveni ndamuzi yo na musiji hano ibana yakubaza ibibazo nk'ijana ugasanga ikiganiro yagihinduye ibibazo bibiri byonyine Museveni yaman badman bazo wagwan ewe ni kaso kuri Big Town kabisa ikibazo nakubaza urumva gihe nasomye inkuru yawe ku Nyarwanda ndetse no kugihe numva uri umwe mu bantu bashaka kuzana ngo impindura amatwara muri Afrobeat kuko niyo njyana wihebeye Afrobeat amaraga denso cyane cyane nk'umu kuva mu burasirazuba ndashaka kubaza mu magambo make nizihe mbaraga wize cyangwa nibiki bidasanzwe umva ugomba gukora kugira ngo uwo muziki uturutse Nyagatare ufata u Rwanda ndetse na Afurika icyo ni icya mbere ndabona kubaza icya kabiri ntabwo nigeze mvuga ko nzanye impinduramatwara kuko impinduramatwara ubwo hari ibyo nabanje guhindura
kubyo abandi bakoze urumva ahubye nigeze navuze ko ndi guhira guhirimbanira umuziki w'iburasirazuba urabyumva eh nuko bango nje ndimo ku Rwanda kugira ngo umuziki w'iburasirazuba na gutera imbere tube twagira umuhanzi nyine naho waturuka akavugwa akamenyekana hano mu Rwanda sibyo wageze kuri Big Town nandi bizigomba kugeraho icyo naje no gufatanya naba icyo naje gukora no gufatanya nabandi ariko ngakora kandi ibintu byiza eh kubera ko nange hari mu burasirazuba niho ntuje ni naho nturuka aya man so akandi kabasoka kabiri ese wowe ni ryari wumva ko wambaye neza karajyana nakandi ni ryari wumva ko wabonyuzwe n'umuziki ko mu muziki habamo imbogamizi nyinshi zitandukanye ariko ni ryari ukora umuziki ukumva indirimbo yakunyuze ko hari indirimbo zawe nyinshi tuzi Mona Lisa keza ariko uze kumubaruze no kumwa kuri Mona Lisa ni ryari none ukora mu music ukumva ko wowe wanyuzwe cyambere kwambara byo kwambara byose njya hano byitaho sinjya mbyitaho pe ako wambaye neza by the way nambara bisanzwe sinjya menya ngo nambaye marike runaka sinjya menya ngo nambaye nge ndundamo nkigende urumva igihe rero ngo nkoze umuziki ngumva ndanyuzwe igihe nkoze umuziki cyangwa igihe numvise umuziki oya ni ryari wowe uko twumva keza tukumva Mona Lisa tukumva n'izindi wenda zaba zitarasohoka ufite ibikorwa byiza ibyo wagiye ukora kandi n'ibyo uri gukora hano muri Big Town ni ryari ukora indirimbo kumvira kunyuza igihe cyose gihe nkoze indirimbo ikarangira neza muri studio igasohoka nkayumva nkumva ni njye uri gukoririmba ndanezerwa iyo ari yo yose numva nishimye man no gukanda ku gipfunsi cyangwa nahandi bazi kweri icyo kibazo umfashije kuko hari ubutabizi se kari ku gipfunsi kabisa kabisa ku gipfunsi ahubwo abantu bose bigomba kuba ari ku gipfunsi kabisa okay njyewe unyera kuri Mona Lisa niko nakunzeho n'izindi tuzaba tuzireba sifite byinshi byo kubaza kakanya ariko babigihari ariko icyo nakubwira ni courage n'abahanzi bake bashobora kuza muri runo ruhando rwa muzika agakora audio ya mbere agakora video ya kabiri ya gatatu nizere kutazatenguha abafana ba Bazo nzagerageza ibishoboka nabo bazambe hafi man tukuri inyuma nyurizaho kuri Mona Lisa then reka nsubize ijambo mama Mona Lisa utuma nandika mama Mona Lisa utuma vibinga sakos okay thank you so much abandi abashaka ibindi birenze ngira ngo nokubisanga hirya ari kibazo cyo kumubaza course yeah yeah nange rero umuntu witwa Bazo umujamo wacu ukora indirimbo zitunyura ngewe ikibazo nakubaza maybe wenda yuko ndaba ngiye behind yaho mwari muri ariko nkunda uburyo nyine uburi active nyine product zawe urazi distributing ku rwego rwiza so rero nibaza nyine nk'ubu ngubu wenda nadahereye ku ndirimbo heruka ahubwo izigiye gukurikira ninge iki wumva cyagufasha nyine kugira ngo nyine ibintu kuno wabitangaga noneho bikagera ku rwego rwa danje gutya bimeze noneho uba wumva nyine nk'igitekerezo ufite cyatuma noneho ziba more viral zamenyekana nyine neza nyine ku rundi rwego zagera ku rundi rwego atarurwe na mu Rwanda gusa ya ni gute nyine utekereza gukuba wakora ikintu nyine cyatuma indirimbo zawe ziba more viral kurusha uko bimeze ubu ngubu intambwe ya mbere ni yikuba niciye kuri Big Town TV urumva nicyo kintu cya mbere urumva ngo intambwe ya mbere hano nayiteye sibyo kuko Big Town TV ni nini cyane igera ahantu kure sibyo ni ukuvuga ngo ahubwo ngo nabitangiye byatangiye yes second track I mean second question nashaka kukubaza nk'ubu ngubu indirimbo heruka gukora narayumvise numva ni nziza cyane ubwo nyine beruka kuyumva ariko noneho ikintu kijyanye wenda no kuvuga ngo
indirimbo zawe bitewe n'amagambo ukoresha, hari amagambo ukunda gukoresha mu ndirimbo zawe nkumva nyine nkibaza ahantu ava, indirimbo zawe tubwira ibanga ukoresha kugira ngo nyine zibe zifite umwihariko nk'uriya nyine dusanzwe twumva. Ntarindi nta nibanga rinahaye risanzwe, ndirimba nk'abandi, nandika nk'abandi, ariko kuba mfite timu y'abantu b'abandi hafi bamfasha nabyo biramfasha akora ibintu byiza ko nta mugabo umwe. Yes, inyunganizi rero komeza ukomere, music industry yacu irafunguye, ndi kubona ibintu biri kuba byiza kurushaho kurusha no mu gihe cyatambutse. So rero ikintu ntabwo ari ikibazo ahubwo ni nk'inyunganizi, maybe yuko komeza ukore kandi wizere neza yuko ibintu ukora biba biryoshye. Abanyarwanda bakunda ibintu byiza, buriya ntabwo wabasondeka. The more you make more songs, the beautiful songs like you're making, ibintu bizakomeza kuba byiza. Kuraje, urakoze cyane. Thank you so much Bazo, urakoze cyane. Ibibazo byabaye byinshi bikeya kandi byiza, sinzi ukuntu twabivuga, ariko all in all urakoze cyane gusharinga ideas zawe natwe. Na next time tuzaba turi kumwe kuri Kamuza Big Town TV kugira ngo tubashe kuganira byinshi bitandukanye. All the best channel yawe, tujye kwisuzuma noneho turebe n'indirimbo zawe, maze tuzaguhereza feedback next time when you come back to Big Town TV. Thank you so much. My name is Bakti, behind the camera Mike Bazo, nawe in front of the camera. Namwe murimo kwicana Big Town TV muri zigahunda zacyo za buri munsi, murakoze cyane. Until next time, let me tell you ciao ciao.